Nari umwana ushimirwa n'ababyeyi be nk'ibisanzwe, nk'uko umubyeyi ashimishwa n'umwana we. Nagiye nkura nk'uko abandi bana bakura, nkina n'abandi bana twisanzurana. Ngize imyaka 3 ubwo nashyaga, nari ndwaye malariya, numva simeze neza, nsohoka ngiye mu gikoni nk'ugiye kota. Ngezemo numvise nta mbaraga mfite nk'uko nari meze n'ubundi. Haciye akanya narazongereye ngo mu isafuriya y'ibishyimbo. Nkimara gushya, ubuzima bwabaye nk'aho buhindutse, kuko nagiye kwakira ubushye bwanjye. Banjyanye kwa muganga nk'uko undi muntu agira impanuka. Ngezeyo nabanye n'abaganga mu bitaro, baramvuye. Nyuma y'igihe kitari gitoya nza gutaha. Ngeze mu rugo byabaye ngombwa ko ngomba kwakira ubushye bwanjye. Nari ngisa nk'ufite ibipfuko kandi ngomba no gutangira ishuri. Ntabwo byatintangiye. Maze gutangira ishuri byambaye urugendo rutari rworoshye. Nageze mu ishuri abana bakajya bandeba, bamwe na bamwe bakanikanga bitewe n'ukuntu nari meze mu maso. Ntabwo byanyoroheye kuko kwiga ntabwo byari byoroshye. Narakomeje ndiga, ariko mama wanjye akajya ampa inama, ambwira ati: "Mwana wanjye, uri mwiza nk'abandi." Nabigendeyeho ndakomeza ndiga. Ndangije amashuri abanza byari ngombwa ko njya mu mashuri yisumbuye. Nayagiyemo mfite ubwoba bwinshi cyane bitewe n'uko ntari nzi ukuntu abanyeshuri bagiye kumfata. Byamfashe umwanya utari mutoya kubitekerezaho, ariko sinabitindaho. Naragiye njya mu kigo cy'abihayimana, nsangayo abanyeshuri beza banyakirana urugwiro, ariko nabo babanje kuntinya ndetse no kujya kure yanjye. Uko byagendaga bitinda bagendaga bamenyera. Byaranshimishaga kuko nabona.